turacyari kuri turacyari mu kigano hafite amasho iyi ni Rayon TV mukomeje kugenda mukurikirana ndetse n'abadukurikiranye bari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda binyuze kuri wa@rayontv.rw niho wisangira hafite amasho n'ibindi biganiro byose bitandukanye kandi bibafata neza tudatinze mutwemere gato cyane ese ibyo izo twavugaga anje zagaragaye amokazio yagaragaye ku ikipe ya Rayon Sport iyo penalty twavugaga uburyo bagaragaje kudasanzwe kwataka kwatakana uburyo baturyohereje mu kibuga byagaragaye bite tableau de bord irahari kugira ngo tubashe kugana by'icyana bitandukanye Jules ndabona rwo yegereye neza cyane kushobora kuba urareba mu buryo wenda bugize ariko urebye ku ikipe ya Rayon Sport mu byumariko muri wa mwambaro wayo dafite umuterankunga ngira ngo ni close kuko ifite umuterankunga wayo ntabwo ntahandi yagiye ariko close wenda bashobora kuba ivuga ati ya makuru tumafite nuko rwose ibiganiro birimbanije kandi bizahanuye yese yararangiye barasoje ya masezerano y'imyaka itatu yararangiye bizuko yari yaje kugeza nabo ubu nubwo bari suje ubunana ni suje imbaho urese yashiramo urese yashiramo gusa ibiganiro bimeze neza hagati yo muterankunga wa ufati nkuko wari ubivuze reka tubigarukeho bimwe mu byemezo byafashwe muri mukino ndetse n'ibintu byabaye muri mukino abantu batashye mu byukuri bagaruka reka tuze kuri Kufla ya Savio Nshuti Dominique muri rusange no mupira ngira ngo duhagarikiye ahangaha wari uhagazeho Savio Nshuti Dominique hari uyu musore Sefu ndetse na Senyange Ivan nawe ni umusore usanzwe ateresha umusore mushasha ubu narinzi ko Senyange Ivan ari buze ari ushobora kuza guhita atera no Kufla ariko siko byagenze mukino nabonye Senyange burya sibye no muri imikino byo mari kubikomeye muri imikino bihambaye ariko no mu mikino isanzwe burya Senyange imipira mitrekano ukire kumuhaye ukamubwira ati jya kutere ko nabonye ntabwo ari na cyane cyane ko yari uruhande rw'ubumoso kandi abakinnyi babo bakinisha ubumoso bari mu kibuga ari babiri gusa ari we na Savio wa mugani hizi left back ushobora gutekereza ukavuga ati nibagomba kutera ya na utera yari uhagazeho Savio ari hagati uyu musore Sefu ari hagati ariko cyane cyane fati ubwenge Savio yakoresheje nako Sefu yakoresheje bwa destabilize cyane urukuta rw'ikipe ya polisi hanyuma iyo urebye Musa Kamara ndetse na Bruno Roma bari bahava aho bari bahagaze niho umupira directoma ugize gute bigaragaza ko ari nk'ikintu bashobora kuba barize cyangwa se batojwe cyangwa se bumvikanyeho kuko urabona Kamara niba koze icyo kintu cyo kubaterekanze magare hano muri mu rukuta rw'abadiversaire none yarangiza agakora intambwe isubira inyuma gato agatanga space kandi bikabahira ni ikintu ubona ko kizwe mu byo bifati Savio nawe yawuteranye ubwenge ntiyawuteranye imbaraga nyinshi ariko yawuteranye ubwenge ngira ngo tugarutse gato tunasoza kuri iyi Kufla ya Savio Nshuti Dominique yurebye mu byukuri uburyo uyu musore Nzarora Marcel yabyitwayemo fati si byiza cyane ariko ntandwe nabibi cyane mu byukuri tugarutse kuri Kufla ngira ngo baba dufasha tugagaruka kuri Kufla ya Savio Nshuti Dominique umwanya tayari Musa Kamara ndetse na Romami Frank bamaze kumuha uyu arimo arababeshya ko ari ugiye gutera Savio ni usutera umupira nta uteranye imbaraga nyinshi ariko uteranye ubuhanga yawuteye ku buryo ki ugenda ukazamukira hejuru ukamanuka kandi akurikije noze ya action d'intelligence yuko uyu nguye yari buze kuza kugira gute kuvamo akamurekera umwanya ahubwo kuri Nzarora Marcel wamaze kuvuga urabona nk'umupira y'ukigenda urebye kuri Nzarora Marcel nk'umupira y'ukigendera ugendera hasi Nzarora Marcel yawe Nzarora Marcel yafashe ariko yawuzamuye kugira ngo Nzarora naza no kumenaza naza no kukurikira bimugore aze kuza kugira hasi ubwo kuko kandi urebye n'uburyo uyu Nzarora Marcel yitunyatunye wabonaga koko yatekereza ko umupira uri hejuru ariko ikintu cyabayo ni angle iri hejuru cyane yawushyize yaramumanitse kabisa nibyo jambo ryarangira igitego kabisa hanyuma nyuma y'iki gitego ngira ngo cyari kije kwishyura igitego cya police twaberetse fati hafi ku munota nk'uwa 75 nibwo habonetse penalty claim ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport Savio wafashe umupira akawumanukana neza ngira ngo nk'uko mubibona ari kumwe na myugariro w'ikipe uyu ni Mirafa Mirafa aje no kuvunika akaza kugira ikintu cy'imvune gitoyo ukabona ko byaje kumujena ari naho wenda benshi banashinze igitego cya kabiri kuko ntabwo yari ari stable nta stabilité afite cyane kuri defense kuryo ishobora kumwemera kujya kugongana wari ugikomeza Savio rero ngira ngo mu kumanuka no mupira Savio urabizi ni umukinnyi uriya ni predictable ni umukinnyi wihuta unyarutse abakinnyi nka bariya rero banyaruka bari mu papuro mu muyaga yukozeho gatoya ashobora guhita mu hasi yari n'umuhanga anagwa no mu buryo buritari dive yurebye ugenda ureba gake cy'ukuntu yagiye kuko icyo abantu bashaka nta contact irabaho hagati yiwe n'uyu mukinnyi wa polisi icyo nacyo nagiye kuvuga icyo abantu bakeneye no kureba habaye contact nta contact tabone diving nta physical contact ubundi ni diving in fact
nta contact nimwe yigeze baho hagati y'umukinyi wa police ndetse n'umukinyi wa ariwe yalo savi n'ubwenge n'ubwenge ariko bifashwamo ahanini ngira ngo uyibirebera kuri uri muri stade cyangwa se uri kurebera kuri televiziyo fati uyu urebye uri amuvuduko ajyanye n'uburyo bamukoze ho gatari gahita go hasi tuvuga ati wa mugani ni nabyo umusifuzi yese ashingira avuga ati ni penalty mu buryo budasubirwaho ariko cyatangaje umucamanza ukomere rero n'uyu nguyu refa uyu nguyu linesman niwe umucamanza ariko nyuma yo kwagaragaye ikosa cyangwa kitwa ikosa cyangwa giteje amakenga mu kibuga ntazamuye ntanagaragaje ko ari ikintu cyabaye aritonze arabiretse bigaragara ngo ibyo ni byo byose bibaye ashobora kuba atekereje ashobora kuba rega bigira bimubwira umuntu n'umuntu aha niyo abantu bagomba guhera ni nawe bagazanga hagatoya abantu n'abantu bagomba kureba dukomeje dukomeze gatoya eske cyagiye imbere yuko abaye contact twavugaga tugende gatoya ya contact ntibaye ariko mukingiye yagomba gukora hanyuma umucamanza cyakoze niki nguyu riyendo tu urebe fati ndagira ngo urebe akantu akimara kugwa hasi n'umusifuzi wo hagati ishimwe Claude amaze ishimwe Claude amaze gusifura penalty ngira ngo dukomeze gato tureta tubireba ishimwe Claude ahantu ari arahangaha inyuma icyo nti cyaragiye ngudeba araje yanzura uyu wahangaha ku muntu wari wese wabikurikirana neza arimo arisekera geste gato cyane ko kujya kumubaza me kuvugana nawe wavugana nawe utarafata icyemezo ubitegeko no wafashe icyemezo ufuze wagati wamaze gufata icyemezo ntabwo ashobora kwivuguruza cyo sa no undi wari wabereka bakwagarana imana mu kibuga uwo ku ruhande nawe ntacyo yakweretse kidi kujya kumubaza so ngira ngo wenda yashoboraga kujya kubanza kubaza ku ruhande ibi ni ibintu bigomba kwandika muri raporo agwa ati nagiye kumubaza ibyo bakora n'ukwirengera kuko ntegetswe kujya kubaza uriye reka rero ntombi garagaze so nyuma yaho ba Celeste abakinyi nk'abandi ku kazi bamuje imbere bamuza mu matwi yahise ajya kwitabaza umusifuzi wo ku ruhande icyemezo aba yisubiye yes. Kucyo ariko muri bakina gari penalty nagari penalty so baze no kutubabarira rwose nagari penalty nagari penalty ariko nanone kwisubiraho kwikemezo igwara cyo kintu cyarashaka kuvuga nabyo ni ikintu cyangwa cyo gushyira ku mutoza nk'uyu nguyu nako ku musifuzi nk'uyu nguyu eske Margaret de Tuy ni Rayon Sport ikina na police nanone bikoze kuri TP Mazembe Vita Club uri kuri Tata Rafael wibaza ko hava sinizi ni watu shozi nukua ngo ugomba hari ibyo basifuzi bindi bagomba kwiga mu buryo busanzwe wakoze cyane Patrick Ruhumuriza kudufasha kugira ngo tubigendemo neza cyane ibyo mariko kuri analyse